Sinzi. Haleluya! Mana ikurinze imyaka 21 muri gereza, icyo Imana iguha. Nivugana nawe izabisohoza. Hari abagufasheho ijambo, ariko igihe kirageze. Duhaguruke. Irya mbere turi busome, turasoma Imigani 27, umurongo wa mbere. Uwa kabiri ari budusomere Itangiriro 3:19. Izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Amen. Bazi Imana, haleluya. Nyemerera umanze uhaguruke, duhereze Imana icyubahiro kubera ko yaturinze. Izina ry'Imana riganje. Twese duhagurutse ku maguru yacu, duhereze Imana icyubahiro. Bari abantu baryamye baze guhaguruka, duhereze Imana icyubahiro. Mfite urugo, nshima Imana mpamagaye mu kigoye. Imana yaraguhamagaye, izina ry'Imana riganze. Amen. Haleluya. Amen. Karibu mushumba, dusomere, izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Imigani kangahe? Imigani 27, umurongo wa mbere. Imigani 27 ku murongo wa mbere haragira hati: ntukiratane iby'ejo, kuko utazi icyo uwo munsi uzacyana. Aho kwishima washimwa n'undi, ndetse n'umushyitsi, ariko atari ururimi rwawe wishimisha. Imana iguhe umugisha, mba wicaye uruhuke. Haleluya. Ijambo riratubwiye ntitukiratane iby'ejo, kuko tutazi icyo uwo munsi uzagira gute, uzacyana. Ijambo ndimo nkubwira, ukwiriye gusenga ukubaha Imana, Imana ikaza ikabana nawe mu gihe cyawe, iminsi uriho, igihe uriho, Imana ikagushigikira. Ndumva mikorofone ndari buyikoreshe. Babisoza, ariko igihe cyawe cyangwa mu mwanya wawe, korera Imana yawe, wizere Imana yawe, Imana izakugirira neza. Hari benshi wiringiye, ukimara kubiringira uzi neza ko bazaba hafi yawe, ntabwo babaye hafi yawe. Hari abo wiringiye nk'abakomeye, igihe kigeze ntibakubera abakomeye, aba aribo baje kwihakana. Ijambo nakuzaniye umunsi wa none, korera Imana yawe, yizere mu gihe cyawe, ukorera Imana mu gihe kigoye, ariko Imana ije kugushyigikira kandi Imana ije kukurwanirira. Abazi Imana, haleluya. Wakiratana umuntu wawe mwarakomeye, ariko ejo bakaguhinduka. Ndakubwira uyu munsi wa none, isaha y'uyu munsi wa none, wizere Imana, Imana ije gukora ibikwiriye ku buzima bwawe, kandi Imana ije kugutetesha. Wagerageje amahirwe ya mbere yaranga, ariko uyu munsi wa none amahirwe ya kabiri, Imana izanye igisubizo ku buzima bwawe. Haleluya, haleluya. Abavuye Gahondo, haleluya. Imana irambona ibabwire ngo yabatindije, ije kubategera kubera ko yitwa Imana. Imana irambwiye ngo nimbabwire ngo mwahuye n'urugamba rukomeye cyane, ariko igihe kirageze Imana ikaza kubasetsa. Haleluya. Umuririmbyi yarembye ngo inshuti nyashuti ni Yesu, abantu siyo Mana ndakurahiye, rubanda ni babi ariko nawe uriwe uririnde, rubanda ni babi ariko nawe uriwe uririnde. Haleluya. Arongera aririmba ngo akaga gatewe na mwene so kakakubeho biragatsindwa, geragezwa n'uwo wizera bikakubeho biragatsindwa. Ndababwira ngo igihe kirageze Imana ikabafungurira amayira. Igihe kirageze ubukwe bwahanuwe bukongera bukaba, benshi bagatangira bakavuga. Haleluya. Dusenze Imana ntidusubize, byagaragara ko tutasenze Imana ikora. Amen. Haguruka maze nkubwire wambaye rinete. Hereza Imana icyubahiro. Wacyanga ukayikura hasi, ikura hasi. Imana irambwiye ngo ninkubwire ngo amagambo ashize ivuga, kuko Imana izanye igisubizo. Haleluya. Yego, uwa kabiri nagusomere izina ry'Imana riganze. Tangiriro 3:19. Amen. Kututubikana ko kwawe, gututubikana ko mu maso hawe niko kuzaguhesha umutsima. Imana iguhe umugisha. Uhinde ugeze ubwo uzasubira mu butaka. Rekereraho izina ry'Imana riganze. Kubikana ko mu maso hawe, gukora Imana kwawe, kwizera Imana kwawe, urugendo rwawe. Niko kugiye kuzatuma Imana ikugirira neza. Kuririmba kwawe ukaririmba, ugakorera Imana, Imana ije kukwibuka uko waririmbye n'uko wasenze. Umuririmbyi yaririmbye ngo ntireba ku cyubahiro cyangwa se uburanga, ireba cyangwa za perime, cyubahiro iguhaye ntawakikwambura, reka ku mutima ntiyivuguruza. Haleluya. Imana yacu ntabwo ireba icyubahiro, ntabwo ireba ubutunzi. Haleluya. Imana ikurinze imyaka 21 muri gereza. Icyo Imana iguha. Nivugana nawe izabisohoza. Hari abakufashe ijambo, ariko igihe kirageze. Haleluya. Uratambuka bakavuga, abagore bakakira agatsiko, ibyo batetse bakabiteka bigashirira ku mashyiga yabo, abagabo bakaza babakubita inkonjo. Ariko igihe kirageze wasengeye akagaragara. Imana yambwiye mu gitondo ndimo gusenga, irambwira inze mbwire ubwoko bwayo, igihe kirageze Imana ikitamurura. Abagiye bakuzirika abandi bakakuvuma, iyo mivumo igiye kubakurikira kubera kwitwa Imana. Imana yambwiye ngo murabe agaciro kandi ngo muri abanyamuro mu gihe cyanyu. Haleluya. Naje kubona muri abantu baririmba, bakimara kuririmba Imana irambwira ngo babwire igihe kirageze buri wese nkamusubiza nk'uko yansabye. Haleluya. Kututubikana ko mu maso hawe niko kugiye kuzatuma Imana igusubiza. Gusenga Imana kwawe, gukorera Imana kwawe, igihe kirageze urugendo rwagiye uyu munsi wa none, Imana ikazana umugisha ku buzima bwawe. Imana yambwiye ngo ninze mbabwire uyu munsi wa none, Uwiteka Imana aje gusubiza buri umwe wese. Haleluya. Basi Imana, amen. Wemerere Imana uyu munsi wa none, ufata Imana ndakwemereye nanjye mbere igisubizo ku buzima bwanjye. Amen. Nsubije iminota inyuma gatoya cyangwa nsubije inyuma gatoya, nibuka umunsi Imana yambwiye ati mwana wanjye, Nshingiye ku ijambo navuganye nawe, ngiye gukora igitangaza ku buzima bwawe. Aleluya! Ikimara kumbwira gutyo, ndi gusenga ahantu, irambwira ati: "Ikoti ryo wambaye rikuremo ritange." Haleluya! Ndangije ndikuramo ndaritanga, ndavuga ati: "Mana, ndakugurisha imbere gato, uzagire gute, uzanyibuke." Hano ndahari, abo twari turi kumwe si icyo gihe. Haleluya! Imana irambwira ati: "Mwana wanjye, ngiye kubyo ukoze, nanjye ukoreye ikibe." Nari ndi gusenga, ndavuga ati: "Imana, iri sengesho ryumve, isengesho ry'uyu munsi Imana yaryumvise, kandi isengesho ry'uyu munsi hano urisengane umwete, Imana ije gukora icyo yagomba gute gukora." Wagerageje mu ya mbere yaranga, ugerageza ibindi byose biranga, ariko uyu munsi wa none gerageza andi mahirwe mashasha, Imana ikora ibidasanzwe. Haleluya! Haleluya! Uwo yavuganye nayo. Haleluya! Uwo munsi nimara kwikuramo ikoti, nageze mu rugo, umudamu arambaza, aravuga ati: "Se mugabo wanjye, ikoti warishyize he?" Ndavuga: "Narishyize mu nzu y'Imana, nanjye icyo ndi kwandikisha, kandi mu mezi 3 nzi neza ko Imana izakimba." Arangije ambwira amagambo akomeye cyane, arambwira: "Ririya koti warariguze none uraritanze." Ndavuga ati: "Nshingiye ku cyo Imana yavuganye nanjye." Haleluya! Nzi neza yuko izakora n'iki n'ibi. Imana yambwiye ngo hari ikinyabiziga cy'umugisha Imana iguhaye, nicyo Imana yambwiye kigiye kuza banguka, Imana yabivuze. Haleluya! Amen! Igihe kirageze. Haleluya! Ba bandi bakureberaga mu madirisha, bakakurebera mu muryango, kubera ko Imana izabikoze bidasanzwe. Amen! Bazi Imana. Haleluya! Nkimara kugera mu rugo, Imana imbwira yuko, irambwira ati: "Mwana wanjye, ngo zibikwiriye nk'ibyo navuganye nawe, guhaye amafaranga, agenda ugure moto, numara kugura moto nzaguha n'ibyangombwa." Haleluya! Ikimara kumbwira se, ngira icyizere yuko natanze iki ikoti, kandi ndi umukozi w'iki w'Imana. Haleluya! Ikimara kumbwira yuko, nabibwiye umudamu arapinga, ariko muri iyo minsi, haleluya, Imana inkubita amafaranga, irambwira tumva nkubwire, moto isigaye nziza niyo umuntu wasenga, inzu nziza isigaye kuba niyo umunyamasengesho. Haleluya! Ndazo nari mfite ndakubwira, uyu munsi none korera Imana, wizere Imana yawe, uvuga ati: "Imana, ndakugurije." Haleluya! Kandi ibyo ngurije ntabwo ari ibyanzagutse, ahubwo nanjye ejo hazaza uzagire gute, uzanyibuke. Haleluya! Amen! Hamaze iminsi, ngimara kugura, ndavuga ati: "Imana, mbwenge ngure moto, ibyangombwa kubona buno biragoye byo mu Rwanda." Irambwira ati: "Genda ujye gukora, ntabwo uzakora kabiri, uzagenda nzabana nande, nzabana na." Ngimara kugenda narakoze, nkimara gukora umupolisi arambyibura, ndavuga ati: "Ukoze ibyo Imana yashatse kugira gute gukora." Haleluya! Uyu munsi wa none nshaka kongera kuguriza Imana, namara kuguriza Imana ndavuga ati: "Imana, ndakugurije." Haleluya! Ndavuga ati: "Imana, ndakugurije, uyu mwaka ngeneye imodoka." Amen! Bazi Imana. Haleluya, haleluya, haleluya! Kandi nzi neza yuko aha hantu ndahakura niyo nawe uyu munsi wa none, wa mukobwa we, urahakura umugabo mwiza, umugabo wasenze, wa musore we, urahakura umukobwa wagize gute, wasenze. Haleluya! Kandi akazi keza uyu musore wagira gute, uragacyura. Imana yambwiye yuko yabajura mu rugo, niko Imana yambwiye. Ikindi Imana yambwiye ngo sengera inka y'umugisha igiye kwinjira mu rugo rwawe, nimbagera uzampereza amata. Amen! Haleluya! Kanzabe korari ya hano ize guhaguruka, korari ya hano. Amen! Imana yacu yitwa Ndihemuka. Haleluya! Twayibonye mu bihe bigoye, twagiye tuyibona twambara ibikabutura, ibishati bigeze ku birenge, wajya urasimbuka gutya ugafata cya gishati gahita kurenga ikibuno. Haleluya! Abadamu barayibonye. Barayibonye mu bihe bigoye cyane, abadamu barayibonye bari ku rugamba rukomeye cyane. Bavaho ntabwo uzigurira igitenge. Imana ikora ibidasanzwe, iragira ati: "Mwana wanjye, nshingiye ko wanyubashe, ambara igitenge cyo ushaka." Aleluya! Igitenge gisigaye kwambarwa n'icy'umunyamasengesho wubasha Imana. Ya nkweto ihengamye y'abagabo isigaje kwambarwa niya wa wundi wasenze iki? Imana. Muze twubahe Imana, izatugirira neza. Aleluya! Basi Imana, haleluya! Imana irambwiye ngo hagati muri mikuyemo urupfu. Ikimana imbwiye, aba Imana irambwiye ngo irabakomeje, kandi Imana igiye kubagura. Ikindi cy'Imana imbwiye, irambwiye ngo igihe kirageze mugaseka. Mbonye muvuye muri Rubavu, murangije kujya i Kigali. Icyo Imana imbwiye, irangije irambwiye ngo izabakoresha iby'ubutwari kubera ko yitwa Imana. Haleluya! Basi Imana, haleluya! Yego, umwanya tugezemo turi mu giterane cy'amasengesho cyangwa cy'abanyamasengesho. Amen. Imana ikwiye kanseri ibere ku buzima bwawe. Haleluya! Basi Imana, haleluya! Nzajya mu ndimara kurenza ati: "Imana, habwa iki? Habwa icyubahiro." Ndavuga ati: "Nanjye nkeneye gufata amavuta yande? Yawe." Haleluya! Bwira mugenzi gufata ku mavuta. Amen, haleluya! Ndangije ba bantu, ndavuga ati: "Wa mushumba naramubonye, ni umukozi w'iki? W'igihe." Amen. Nakubonye ngukunze, na mushumba namutomboye i Kigali. Twituriye muri Rubavu, duturanye. Haleluya! Nageze i Kigali, ngimara kugira hambere, barambwira: "Mushumba Rabani uramuzi?" Ndavuga: "Ntabwo muzi." Ngeze aha kabiri barabimbwira, ngeze aha gatatu ndavuga ati: "Uwo muntu utuye muri Rubavu kandi akaba atuye mu Rugerero, kandi naye nduye muri Rugerero, nkaba ndamuzi, impamvu niyo yatuma ndamumenya." Ndavuga ati: "Ngiye gushakisha paka mushakisha amafaranga, ndebe ko nagira gute ko namubona." Haleluya! Ngiye.